El Merreikh. By'umwihariko rero, uyu ni umwe mu bafana beza bakomeye ikipe ifite, yitwa Nzovu. Musanzwe mumenyereye mu myidagaduro itandukanye, ariko uyu munsi wa none byanga bikunda yaje. Murabona ukuntu ahagaze, tambuka umufata. Urabona ukuntu ahagaze neza nk'umwami, umulegend, legend yitwa Nzovu, umwe mu basitari bakomeye cyane kabisa. Ngayo nguko, reba ukuntu areba. Atashye nawe w'abareyo, atashye uw'abareyo by'umwihariko, yitwa Nzovu. Nzovu mwajya mumumenya rero mu mafilimi menshi atandukanye, ariko byanga bikunda n'umupira. Gusimbuza uruhande rw'ikipe ya El Merreikh, nimero 15 Mopina Sara asimbuye na nimero 14 Musa Moise Kamara. Ngayo nguko. Mwari muri kwitambika kamera. Ngayo nguko rero, Nzovu ko n'abagenda rwose yitemberera mu bafana b'ikipe ya Rayon Sport, by'umwihariko avuga ati: "Njyewe ikipe ya Rayon Sport nyifite ku mutima, by'umwihariko njye nitwa Nzovu, nzabashimisha aho bikunda n'aho bidakunda." Abantu ni benshi bamukurikirana kuri social media zitandukanye, abafana baramukunda. Ninde muntu udakunda Nzovu? Umuntu udakunda Nzovu ubwo yabakunda nde koko? By'umwihariko, eh? Amubona ukuntu aba asohoka rwose avuga ati: "Ntashye ubabayeyo nubwo ekipe yanjye yanganyije, ariko twari twahuye na ekipe nini." Yitwa Nzovu, akaba ari umukunzi ndetse akaba ari n'umufana w'ikipe ya Rayon Sport. Mu buzima bwa Nzovu habaho n'ubuzima bworoshye, ni ubuzima nyine bugaragarira aho ngaho, nta kindi kintu navuga ngo cyatari kiba kirenze. Mubona rwose we Ubyakiriye? Ntabwo twakinye nabi pe. Ubyakiriye gute kuba munganyije n'ikipe? Kuba tunganyije, twarwanye ishyaka biranga. Burya intambara ari nk'indi, ariko nta watwibye, ntabwo batwibye, ntitwabibye. Uyu mupira wari ukomeye cyane. Ubwo rero kuba tubonye inota rimwe nabyo turabishimira Imana. Rwa turusha amanota 6, ariko ntabwo twakinye nabi pe. Bote twakinye nabi. Reka mbanze mubaze, ngende umusore ndafuza. Ntabwo twakinye nabi. Ndabanza ngashimira ubuyobozi bw'igihugu cyacu. Twakinye nabi pe. Impamvu ujyamo. Nta kibazo mwese. Ndashimira. Ariko ubundi Rwarutabura, reka nkwereke, wowe fata akangaka. Ngiye guturagurika. Fata akangaka n'akabona gafata akangaka. Oya, navaramo inzoga itaza kumeneka. Ubu niwe wagiye kuba umunyamakuru, umarize umuntu bita Kabona. Utayimana wa mukino agutancureje. Rwarutabura, ubu niwe wagiye kuba umunyamakuru. Ndi umufana wa El Merreikh guhera kera, ibiza no mu Rwanda kubera ko nyikunda. Ni match wagaragaye bamwe bafana ba Rayon Sport baravuze ngo wari utegereje 5, ngo none ubonye 2, nibyo? Uzabaze, ntabwo ndi umucanshi hano. Njye nafanye El Merreikh kubera ko nyikunda, iri ku mutima wanjye. Ugira gute imitima iri amakipe abiri, APR ndetse na Njye nkunda El Merreikh, ikipe yo mu Barabu. Iyi kipe yaje mu Rwanda muri bibiri na kangahe ije gukina Champions League na Yanga. Iyi kipe nayo yifanaga, iyi jezi ni iya kera. Soma umukinnyi wanjye. Bamwita Rafael. Wabonye iyi jezi ni iya kera, sibyo? Njyewe nkunda El Merreikh, ntabwo ari ubucanshuro, njye sindi umucanshuro. Nyiragasazi, Nyiragasazi.